Wele yomba nishitubuko wa sinari gukomeza gukora. Jewe intandaro y'ibi byose nuko habanje kuba ikintu cyo kujya bambwira ngo sinkwiye kujya njya kubaza Victoire Ingabire. Ngo ni umuntu uhakana genocide, ngo ni umuntu ngo uyihembera, urumva? Ariko ngo jewe ngo nigize umuvugizi. Ibyo bintu nabibwiwe inshuro eshatu. Muri abo bantu bose nkubwiye ukuyemo Victoire barabimbwiye. Ibyo urumva ni ukuvuga ngo ubutangiye gusobanura ibintu ku buryo n'utarubizi atangira kwibaza ngo ngo ubwo byabayeho. Keretse hari ubwo ngubwo batubwiye bati mwebwe nk'abanyamakuru hari ibintu mutemerewe kuvugaho, twebwe nka komisiyo n'abashakashatsi bacu nitwe twemerewe kubivugaho, tuma hari ababimenye. Ubwo rero twebwe nk'abanyamakuru ntabwo twakwicara aho ngaho ngo tuvuge ngo birashoboka ko ibi bintu tutemerewe kubivuga. Urabona nk'ubu ngubu baratubwiye bati ntimuzasubire kwa Barafinda, uriya muntu yifite ikibazo cyo mu mutwe, mureke kumuhohotera, twarabyubahiye. Ubwo rero niba bisobanura ko hari ibintu biri sensible bidashobora kuvugwa, bizagorana kubera ko bizasaba ko na komisiyo y'ubwo ngubwo igire ababivuga bakabivuga ku buryo ntawe ubahakanye. Ubwo rero yomba nifite ubwoba sinari gukomeza gukora. Mu kiganiro bwana Jean Damascene Bizimana yahaye ijwi rya Amerika yavuze imwe mu miyoboro ya YouTube mu Rwanda ko ihakana ikanapfobya bya genocide. Iyo yavuze ni umuryango TV, Real Talk Channel, Umubavu TV Online, Ukuri Mbona n'iyindi. Bamwe muri banyiri iyo miyoboro bakimara kumva icyo kiganiro basabye ijambo ijwi rya Amerika. Muraza kubumva muri dusangira ijambo, aha ndabanza mbumvishe igice gito cy'ikiganiro bwana Bizimana yagiranye na mugenzi wanjye Venus Nshimiyimana wo mu biro by'ijwi rya Amerika i Londres mu Bwongereza. Kuva mu kwezi kwa 11 12 ndetse no mu kwa mbere no mu ntangiriro z'ukwa kabiri 2021, komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide yagiye kurikira ibiganiro bimwe na bimwe cyane cyane bitangirwa kuri za YouTube. Turabisesengura dusangamo imvugo zitari nkeya ziganisha ku gupfobya, guhakana no gutesha agaciro genocide yakorewe Abatutsi ndetse n'izikurura amacakubiri. Ibiganiro ni byinshi mu byo twasesenguye, twabyo twasesenguye bihita ku Mbavu TV, Ukuri Mbona, Umuryango TV, Real Talk Channel n'ibindi. Ndetse ni na YouTube zishyirwaho n'abantu ku giti cyabo. Ni na byiza yuko ikoranabuhanga, imbuga nkoranyambaga abantu batanga ibitekerezo, ariko nka komisiyo ishinzwe kurwanya genocide, kuyikumira ndetse no kurinda gupfobya no guhakana genocide yakorewe Abatutsi, dusanga hari umurongo utukura abantu bamwe barenze. Ari nayo mpamvu mu gihe twitegura kwibuka ku nshuro ya 27 genocide yakorewe Abatutsi, twasanze ari ngombwa kwibutsa ko gutanga ibitekerezo ni byiza, itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rirabyemera, ariko hari nanone n'ibyaha biteganywa n'amategeko bigomba kwirindwa nabo n'umuntu uwo ari we wese, yaba umunyarwanda cyangwa se umunyamahanga. Niyo mpamvu rero itangazo twashyize ahagaragara mu by'ukuri mu rwego rwo kugaragaza icyo amategeko ateganya n'icyo abantu bemerewe gukora ariko bubahirije amategeko. Ariko reka mbabaze, uru rwandiko rusohotse inyuma y'ibyavuzwe n'uriya umubyeyi Damange rya Mugwiza Yvonne, niwe rureba ko muvuga ko hari abantu ku giti cyabo nabo bashyira ibyo batekereza kuri za YouTube? Nabo biramureba, nabo biramureba, ariko si wenyine. Mu kanya mbahaye ingero zimwe na zimwe, hari ibiganiro bitandukanye byanyuze kuri YouTube ku mashini atandukanye, hari inyandiko abantu bandika, ariko hari n'ibyavuzwe n'uyu mugore Damange. Mfate urugero rufatika rwose rugaragara rwerekana uburemere bw'ipfobya biri mu magambo ye, nubwo ibitangazo atari bigeneye mbisubiremo. Nk'aho avuga ko corona virus ari iturufu igihugu gikoresha, nk'uko genocide yakorewe Abatutsi ari iturufu. Icyo ni kimwe, ndetse akanongeraho ko imibiri y'Abatutsi bishwe muri genocide iri ku nzibutso za genocide yakorewe Abatutsi icuruzwa, igihugu kikavanamo amadovize yinjira ngo bacitse kutumubayeho nabi. Izi ni mvugo rero dusanga zifite uburemere bukomeye, kuko icya mbere ntabwo corona na genocide ntabwo ari tufu. Nibutse ko aya ni amagambo yagiye avugwa kuva genocide ikimara guhagarikwa n'abantu bapfobya banahakana genocide yakorewe Abatutsi, barimo ba Philippe Legens, ba Faustin Twagiramungu, ba Andre Gishawa. Ushaka wese gutesha agaciro genocide yakorewe Abatutsi avuga ko ari tufu. Mu guha ijambo abavuzeho ibikorwa byo gushaka guhakana no gupfobya genocide yakorewe Abatutsi, ijwi rya Amerika yahereye kuri bwana Etienne Gatanazi, umuyobozi wa Rio Talk Channel, nabanje kumubaza niba ibyo CNLG muregara ukuri. Buriya kuri we nibyo, ariko kuri jye sibyo, kubera ko nta mpamvu naba mfite yo guhakana genocide,
ahubwo wenda keretse batubwiye bagashyira amabwiriza bati itangazamakuru imirongo imwe n'imwe y'ibintu birebana na genocide ntabwo bemerewe kubivugaho kubera ko ngira ngo niba mujya mukurikira ibintu bibera nko ku mbuga nkoranyambaga hari imiryango iba mu Burayi cyangwa wenda n'abantu ku giti cyabo baba hanze y'u Rwanda bahora bahanganye na CNRG hano hari n'abavuga amagambo akomeye cyane bavuga ngo habayeho ngo n'indi genocide yakorewe ku bwoko bw'abahutu noneho n'abandi bashakashatsi nka Tom Ndahiro bagahora barwana no gusobanura ibyo bintu bamwe bavuga bati ibintu byabaye ntabwo ari ibyaha by'intambara kubera ko ibyaha by'intambara birategurwa bigaturuka muri komando mayo hejuru y'igisirikare runaka ibyo urumva ni ukuvuga ngo ubutangiye gusobanura ibintu ku buryo n'utarubizi atangira kwibaza ngo ngo ubwo byabayeho keretse hari ubwo ngubwo batubwiye bati mwebwe nk'abanyamakuru hari ibintu mutemerewe kuvugaho twebwe nka komisiyo n'abashakashatsi bacu nitwe twemerewe kubivugaho hari nk'ibyo numvise abantu bamwe na bamwe bibaza ku kibazo cya Idamange uyu mudame ejo uherutse kuri YouTube n'ubundi niba abaye imbaro yego bavuga ngo ntibikwiye ko umuntu avuga ngo imibiri y'ababo ngo iracuruzwa ibyo ni nabyo byarakaje cyane ubutegetsi ibyo rero ni ukuvuga ngo ubutegetsi bufata umwanya wo kubisobanura bituma hari ababimenye ubwo rero twebwe nk'abanyamakuru ntabwo twakwicara aho ngaho ngo tuvuge ngo birashoboka ko ibi bintu tutemerewe kubivuga urabona nk'ubu ngubu baratubwiye bati ntimuzasubire kwa Barafinda uriya muntu ifite ikibazo cyo mu mutwe mureke kumuhohotera twarabyubahiye ubwo rero niba bisobanura ko hari ibintu biri sensible bidashobora kuvugwa bizagorana kubera ko bizasaba ko na komisiyo ubwo ngubwo igire ababivuga bakabivuga ku buryo ntawe ubahakanye nyuma yo kumva bwana Jean Damascene Bizimana avuga ari amagambo kuri channel yawe ya Rio Talk ntabwo byaguteye impungenge cyangwa ubwo ubwo bibaye byaranteye impungenge nabo nakomeza gukora kandi n'ubu ngubu ahaduhuriye abizi ko nanjye hano kuri stage kakubaza ibintu birebana na corona nubwo ntahuye n'umuganga ariko duhanye indi gahunda ubwo rero iyo mba nyifite ubwoba sinari gukomeza gukora ndabivuga kubera ko icyaha cyo gupfobya cyangwa ingengabitekerezo ya genocide mu Rwanda urabizi ukuntu abantu bagitinya abantu baragitinya ariko hari ikintu abantu bakwiye gutandukanya na komisiyo ngira ngo irabizi ifite n'abashakashatsi bahoze ari abanyamakuru abantu bakwiye kumenya gutandukanya umunyamakuru n'uwaganiriza ubundi si ubwo komisiyo yo sinayibajije ibintu abantu bahora barimo barwana na leta y'u Rwanda bahora bigomba gusobanuka n'umubaza nti hari abantu bavuga ngo ingabo zari zape hari ibyaha zakose ibyo byaha abantu bakabyita ngo ni genocide ibyo bintu Dr. Bizimana arabisobanura ndetse aranavuga ati biriya byaha ntabwo ari ubutegetsi bw'ubwerero rwa FPR bwohereje abasirikare ngo bajye kwica abantu ubwo yabisobanuye kuko bivugwa nawe yemera ko bivugwa kandi ko ntabikuye mu kirere keretse ubwo ngubwiye ambwira ati gatanaze ibyo bintu ni twebwe komisiyo twenyine tugomba kubivugaho icyo kibazo si nkivugaho nyamara yafashe iminota 20 yo gusobanura icyo bita crime de guerre icyaha cy'intambara sinzi rero ukuntu bavuga ngo ibintu ngo byatangiye ngo gukomera ngo hari ibintu bitagomba kuvugwa genda umunyamakuru keretse nibabwira n'abanyarwanda bose bati hari ibintu bya genocide tudashaka kongera kumva bivuze bibaye gutyo rero nabwo ubwo nabo baba bagize bati natwe birarangiye ntabwo tuzongera kujya twirirwa duterana amagambo n'imiryango hirya no hino ivuga ngo genocide ngo bashaka kuyinterpreta wenda uko itagenze naho ubundi ibintu uko bihagaze nuko itangazamakuru ngira ngo namwe ku ijwi rya Amerika genocide muyikoraho n'abandi bagenzi bacu ku bitangazamakuru byabo mpuzamahanga cyangwa ibyo mu gihugu bazatubwire bati iyi mirongo ni ntarengwa uzayivugaho azabihanirwa we mu ijambo rye yaravuze ngo niba nsubiramo amagambo yavuze ngo hari ukuntu amwe mu mashene ya YouTube yavugamo na Rio Talk barenze umurongo utukura urumva iyo uvuze gutyo numvise mugenzi wanyu Venuste ari wumubaza ntabwo yamubwiye ati nka Rio Talk ikiganiro bakoze tariki iyi shene YouTube yitwa gutya ikiganiro bakoze kuri uyu munsi uyu nuyu cyarasesereje cyari kirimo amagambo akomeye en plus ibyo ni ibintu
ishobora kureba wenda yo nka komisiyo ariko ubwo ngo no uvuga ngo abantu baba ari buregwe ribi gatangira gukora iryo perereza kugeza ubu nta muntu uravumaga uretse ko nange kubwange keretse ari ni bavuga bati wenda abantu wabajije kuri ibyo bintu bya genocide sibo bari kalifiye kubivuga bakavuga bati uwagombaga kuza muri komisiyo tukaba ari twe tubikwibwirira kubera ko ari twe dufite mandate cyangwa ubutumwa bwo kuba twabivugaho twenyine mu gihe rero bitameze bityo hari abanyarwanda nabo bafite ijambo bashobora kugira ikintu bavuga nicyo gituma rero iyi sujet maze kuyibaza abantu benshi nayibajijeho na Victoire Ingabire nabibajijeho na Tom Ndahiro nabajije Bizimana nanabajije na Muzeti Torutarema ubwo rero sinzi ikintu bashaka kuvuga mu by'ukuri uretse ko jewe intandaro y'ibi byose nuko habanje kubaho ikintu cyo kujya bambwira ngo sinkwiye kujya njya kubaza Victoire Ingabire ngo ni umuntu uhakana genocide ngo ni umuntu ngo uyihembera urumva ariko ngo jewe ngo nigize umuvugizi ibyo bintu nabibwiwe inshuro eshatu muri abo bantu bose nkubwiye ukuyemo Victoire barabimbwiye yarabimbwiye ngo mpora njya kuvugisha bariya abantu none ngiye nkabaza ariko ubwo muvuga ngo mpora njya kuvugisha bariya abantu mwebwe ntimwazaniye abanyamakuru Rusesa abagi nawe yarafungiye mukamuha abanyamakuru ngo nguwo nimumubaze si ubugira kabiri ntibyabaye nta gitangazamakuru cyo muri Amerika cyaje bakagifungurira umuryango wa gereza nta gitangazamakuru se gifite ibyicaro muri Kenya kitwa The East African bafunguriye gereza ngo ni nguwo mumubaze ubwo rero twareba ngo Victoire Ingabire ibyaha yarakurikiranyweho nibyo Rusesa abagi nakurikiranyweho birimo no kwica abantu ubutabera niko bubibona ubwo twareba ngo hagati ya Victoire Ingabire jyewe nahaye ijambo nuriya bafunguriye gereza umunyacyaha imbere ya Leta y'u Rwanda kurusha undi ninde ibyo bwana Jean Damascene Bizimana abashinja ibihuze n'ubwisanzure bw'itangazamakuru nk'umunyamakuru wigenga rega si nawe gusa hari n'abandi Jean Damascene Bizimana bamubona na ba Tom Ndahiro n'abandi birwa badutuka ngo kuri Tom Ndahiro sinkiri umuntu uha ijambo bahakana genocide ubu we noneho aherutse kwandika ko ndi mu bahakana Tom afatwa nk'umushakashatsi wa genocide ku bintu bya genocide uri ku rutonde rwemewe rwa CNRG Jean Damascene ni umuyobozi wa rurya rwego ibyo bintu rero abantu babikoraho ubushakashatsi abantu bashinzwe kureba ibintu by'ubwisanzure bw'itangazamakuru bababona nk'abantu bahagarariye Leta y'u Rwanda nicyo gituma rero uzahora ubona muri iri suzuma ry'imyaka itanu ku iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu u Rwanda ruhora imbere bavuga ngo ikibazo cy'ubwisanzure bw'itangazamakuru kuko ni ukuvuga ngo niba uhungeta abanyamakuru kuri harimo abazagira ubwoba bafunge bagende bareke kandi ubwo ni uvuga ngo abumvuze si bo bonyine ngira ngo nawe si rimwe si kabiri bakwataka kuri ntuza uretse ko hari n'abo numvise ngo batangiye kureka umwuga kubera ubwoba bw'uko wenda hari umuntu ushobora kubagirira nabi ni ibintu babandika kuri za Twitter biba biteye ubwoba ubwo rero ngibyo birakorwa kandi aba bantu baza Human Rights Watch baza Reporters Sans Frontières baba babireba nubwo rimwe na rimwe bakunze kuvuga ngo ariko ngo aba bantu ngo ubushakashatsi bwabo ngo baba babukoreye ngo hehe ni ukuvuga ngo ni ibintu bigaragarira amaso ku buryo udashobora kuvuga ngo nta hantu bakoreye ubushakashatsi baba bireba kuri Twitter cyangwa nk'ariya amategeko yose ngira ngo wabonye igihugu kimwe mu byo mu burasirazuba bw'i Burayi cyabwiye u Rwanda ngo itegeko rirebana no gupfobya no guhakana genocide ngo ribuza abantu gutanga ibitekerezo uko bikwiye ngo bakwiye kurihindura wenda bazavuga bati ibi bintu ibi mureke kubivuga ntabwo byemewe naho uri batari ibyo uzaho rusanga u Rwanda twibereye ku mwanya w'155 nibajya gusobanura basobanure bya bindi byose bahora bavuga rimwe na rimwe bisa nk'aho biba bidafatika uri gusa ntiyakongira ikinyoma kikakugifata murenge.
abadukurikiye mu gifunguro nyakiramajwi zanyu nabibutsa ko turi mu kiganiro dusangira ijambo aho turi kumwe n'abayobozi b'itangazamakuru bitandukanye bikorera ku muyoboro wa YouTube barasobanura ku byavuzwe na komisiyo y'igihugu kurwanya genocide yabikomye ko bakora ibikorwa byo guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi babinyujije mu bitangazamakuru byabo kuri mikoro muracyumva akabagira ubusa Kigali mu Rwanda maze kumva uko bwana Gatanazi asobanura ibyavuzwe na CNRG nakomereje kuri bwana Theoneste Nsengimana umuyobozi w'ikinyamakuru mubavu.com icyarimwe n'umubavu TV online nawe atangira hakana ibivugwa na CNRG ndavuga ntabwo ari ukuri kubera yuko icyaha cyo guhakana genocide yakorewe abatutsi 1994 usibye no kuba ari icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide avuga icyaha cy'ubwacyo gifite elemazi kigize elema morale materiyeli rema regare ariko yurebye usanga mu byavuga noneho mu buryo badefinisha icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide bavuga uburyo kiba cyakozwemo ubwo buryo rero nta n'umuntu twigize duha umwanya ku mubavu TV online ngo abivuge yaba n'umunyariko zacu twandika ku mavu.com na wigize abivuga urwo ni ku ruhande rw'abadutumira aribyo shatse kuvuga no ku ruhande rw'ibiganiro byacu twebwe dukora bishingiye no ku bitekerezo byacu nta hantu na hamwe twigize tuvuga ibyo bintu kuko icyo cyaha turakizi kandi ntabwo tuyihakana na nubwo tunayipfobya ahubwo njye nkavuga ngo hari inkuru nigize gukora mbaza CNRG ntiyasubiza ku bigendanye n'amateka genocide yakorewe abatutsi 1994 biri muri iyo kategori ntiyasubiza iyo nkuru yari ijyanye n'iki muri rusange mu yandi magambo iyo nkuru ni inkuru yagaragazaga umusaza utuye mu karere ka Muhanga donko afite ifoto ye imanitse ku rwibutso nk'ikimenyetso kigaragaza uburemere n'ubukana bwa genocide yakorewe abatutsi 1994 ni ifoto y'umusaza ufashe umuhoro nari ndimo mubaza rero aho iyo foto bayikuye n'uburyo iyo foto yakoreshejwe n'icyo uwo muntu wayikoresheje icyaha yakurikiranweho yaregwaga kuko we uwo musaza twamuganirije atubwira yuko nta genocide yigeze akurikiranwaho nta wabimubajije yewe nta n'uwo wigeze amusaba amakuru kuri icyo kintu uretse ko ngo byigeze kuba noneho bakagaragaza ko iyo foto uwo musaza bayimufashe ariko mu buryo budasobanutse bamukura mu nyangamugayo nicyo kintu cyakozwe gusa nuri amusaza witwa Apollinaire mu karere ka Muhanga iyo nkuru ninjye wayikoze mu Rwanda bwa mbere nubwo natari njye wabimenya mu makuru ariko ninjye wayisohoye bwa mbere ariko ndamubaza ntiyasubiza ashobora rero kubyitwaza gutyo wenda akabishyiramo nk'akantu ko gutera nk'ubwoba na harassment ukuntu ari iyo ubundi buryo niba bakoze ubushakashatsi ari ubushakashatsi wenda bwakozwe nibavuge bati mu kiganiro iki n'iki mu magambo wakoresheje n'aya byagenze gutya iyi mvugo wakoresheje dushingiye ku buryo icyaha cyitwa cyo guhakana no gupfobya genocide turasanga iyi mvugo ijyanye n'icyo cyaha bikaba byarakozwe gutyo ariko nta bigaragaza kandi nubwo nanabikora njyewe we mu magambo ye bwana Jean Damascene Bizimana aravuga ko yaba umubavu TV na bagenzi bawe barimo za Rio Talk Channel ndetse n'ukuri mbona n'abandi bakoze icyo bita kurenga umurongo utukura naracyumvishije ibyo yita kurenga umurongo utukura nge hari nubwo bigeraho nkatekereza ko izi nzego zishobora kuba ari nk'inzego zihari ariko zishinzwe gutera abantu ubwoba niba babona wavugishije umuntu wenda batashaka kuvugisha cyangwa se bakoze inkuru batashaka gukora ariko bakabona nta bundi buryo bari buze kubikubwiramo ngo bakubwire bati inkuru wakoze ntabwo tuyishaka ntituyemera babicisha mu bundi buryo nk'ubwo ngubwo kuvuga ngo warenze umurongo utukura umurongo utukura se uri hehe uwo murongo mu mategeko ubamo ku buryo ushobora kuvuga ngo umuntu yarenze umurongo utukura ibyo bintu yabizanye nyuma yaho Yvonne atangarije akavuga ibibazo abanyarwanda bafite abizana nk'iturufu yo kugira ngo abantu bagire ubwoba baceceke kuko babona ko uvuze kuri genocide donc ntabwo ugomba kuyivugaho nta muntu ugomba kuyivugaho n'icyo ngicyo uravuga Yvonne Idamange donc mvuga ko ibyo yabivuze kubera Yvonne Damange yaravuze ibintu bigasa nkaho bishyuhije imitwe yabo batari biteze noneho bagashaka kugira ngo bagaragaze ko ari ikintu kiri rusange bagashaka abandi bantu bahuza nabyo mu rwego rw'amategeko se nk'umubavu TV bashyizeho wenda icyo cyasha niba nkurikije ibyo usobanura ariko bivuga hari urundi rwego mushobora kwitabaza kugira ngo mubashe kuba mwarenganurwa nkurikije uko wowe mubisobanura hano mu Rwanda ntabwo wavuga ngo uritabaza urwego rwose icyo umuntu avuga ni ukubisobanura nk'uku nguku kandi noneho nge ndanabivuga no mu biganiro nkora aya maturufu bari gukoresha arashaje nibahindure paje bashaka ni maturufu bakora ibintu
by'abantu bize bari ku rwego bariho rwa PhD ntabwo abantu bafite urwego nk'urwo rwa PhD bakora ibintu nk'ibingibi rwose kuko abantu bamaze kubona ibyo bakora babibona nk'ibintu biciriritse aho kugira ngo rukore ibintu bigaragaza ko umuntu uciriritse kandi urwego rwawe rutaciriritse nibakora ibintu bikurikiza amategeko nawiteguye kubarega izo manza nani zo ngiye najyamo ko sinakunda imanza ngiye mashaka abantu batekereza ibintu byagutse aho kugira ngo abantu batekereze kuri ibyo ngibyo ahubwo batekereze ku bandi bantu bashobora gukora ibintu bari muri leta noneho bishobora kuzakurura andi macakubiri kandi ababikora bari muri leta abari bo bitaho nubwo ngo bwo bivuga gutyo ariko ibyabavuga ntawo bitanukane n'ibyo Tom Ndahiro avuga urere bugasanga nka Tom Ndahiro urwego rukozemo aruvamo ariko usa nka ataruvuyemo rwamusigayemo kuko Tom Ndahiro nawe yakoze arigurutonde abo bantu senere bivuga Tom Ndahiro nawe yabavuzeho wabihuza n'ubwisanzure bw'itangazamakuru nyuma yo ko bitangajwe muri urwo rwego muri ubwo buryo murabona mugiye gukora muto nyine urumva bigendana na bwa bwisanzwe bw'itangazamakuru mu Rwanda bwo kutunyiga gushaka kugira ngo tutavuga ingengabitekerezo ya genocide ni icyaha kitoroshye no mu mategeko n'ibihano byacyo ntabwo ari icyaha cyoroshye iyo rero bakigukubiseho nka gutyo bakabicisha no kuri televiziyo y'igihugu bakabicisha no mu rwego rwa leta wowe munyamakuru ni uburyo bwiza bwo kugufunga mutavuga nibwo buryo bwo kuniga abanyamakuru bwadutse tubibona nk'uburyo bwo kuniga ubwisanzure bw'itangazamakuru no gushaka kugira ngo abo bantu babatere ubwoba be kujya bongera no kutuvugisha no kuduha amakuru yewe no kudutesha agaciro mu bandi kugira ngo nibajya bambona njyewe tewo bambonemo nk'umuntu uhakana kandi unapfobya jenoside ari ikintu bafashe gutyo cyo bakakinyambika cy'ikinyoma kiri aho ngaho ko mugiye kwitwara murakorera mu bwoba murakora uko mwabisanzwe yagenda njyewe rwose reka mubwire Eric Bagiruza umurongo wo kugira ubwoba wo narangije kwisobanukirwa ko umuntu agomba kubugira na namaje no kumenya ko kugira ubwoba by'ubwabyo bizana igihano ibyo kubicisha muri izo nzira rero ngo teungaragira ubwoba ngo nitumubwira ngo yapfobeje jenoside ntabwo nyipfobya sinayihakana ndayemera yabaye mfite imyaka 7 narayibonye na ibyabaye narayibonye mu Rwanda ntabwo ari ibintu ngiye bambwira narabibonye nabibayemo rero ibyo byo kumbwira ngo biratuma nkorera mu bwoba byo ntabwo birabakunda ntabwo byakunda reka noneho dusoreze kuri bwana Aimable Karasira umuyobozi wa ukuri mbona we arabanza kutubwira imvano yo gushinga uyu muyoboro wa YouTube ukuri mbona uko gukora kenshi YouTube channel igenda ireba ibibazo cyane cyane nyirubwite ari we ngiyewe nagize ibibazo mu buzima bwanjye birimo niyo genocide ndi umucika cyo mu wa genocide mvukano bitirwanira aho abantu bose barazi mwendo mu rugerero nta bantu basigaye namba noneho mu buryo bwo kuvura abantu intimba n'ibindi bibazo byabo nka therapy nashyizeho umurongo uzajya uvugirwamo ibibazo binyuranye ariko icyo gihe natangaza nuko iyo uvuze ibitagenda bya leta kenshi ariho bakomoza bavuga ngo umuntu ngo ari gupfobya genocide ye rero uko navugiye kenshi abantu bafite ibibazo kuri leta navugiye abaturage bo muri Kangundo ya mbere Kangundo ya kabiri kibiraraho bita muri Banyahe mu gihe cya lockdown ya mbere nagiye kuvugiye abaturage batari bari guhabwa imfashanyo ibyo bintu byose rero biragenda bikaba ikintu cyerekana yuko umuntu mu byukuri anenga leta kunenga rero mwumva badusobanurira hagati yo kunenga leta no kuzana ingengabitekerezo ya genocide kuko ingengabitekerezo ya genocide ni ukuhakana genocide kandi je sinahakana genocide kandi nivuga ko ndi umucika cumi wayo bwana Jean Damascene Bizimana aravuga ngo kuba wararokotse iyo genocide ntabwo statu ubwayo bivuga kutahakana genocide icyo ngicyo cyumvute oya icyo ngicyo wenda we sinza amakuru ye wenda niba genocide yaranabaye yibereye mu Bufaransa ariko abantu benshi bari barino mu gihe cya genocide keretse umuntu waba yarwaye mu mutwe niwe wenyine wahakana genocide yarayikorewe naho ubundi umuntu muzima mu mutwe genocide yabaye amanywa y'ihangu amahanga yose arabireba atunga kamera no mu Rwanda abantu bakora ubwicanyi bibasira abatutsi ibyo ni ibintu byabayeho ahubwo jyewe uko mbibona nkabona cyane cyane nk'ibintu byantunguye nabonye bakurikiza cyane ubutumwa bwa Twitter bw'umugabo bita Tom Ndahiro bakagendera ku bushakashatsi bwe ariko hari uwanteye igipara ambwira ati Tom Ndahiro buriya niba zi no gukina igisoro mukinnye igisoro ukamubuguza ukamutsinda ahita avuga ko ufite ingengabitekerezo ya genocide kuri Tom Ndahiro umuntu wese utavuga ndi umwe na FPR utavuga ibyiza by'u Rwanda ugerageza kuvuga ibibagoramye kugira ngo binakosoke dore ko ariyo shingano yacu tuba dukeneye ko twabigeza kubatwumva bagakosora uwo muntu wese twese ko ufite ingengabitekerezo ya genocide yaba wowe ubwawe warokotse genocide yaba abatumirwa bawe mugirana ibiganiro
naho wishinja kuri channel ya YouTube yawe ukuri mbona nguvuge ngo yaba njye ubwanje navuze bitari mu murongo w'ubutegetsi ku ngingo ya genocide yaba nabo natumiye baratanye Harimo ikibazo kimwe nigeze no kubivuga yuko nahuye na Ribu ikambwira yuko ntazongera kuvuga kuri genocide Ribu uravuga urwego rw'ubugenza cyangwa bose twarahuye barabimbwira barambwira ati mu byo uvuga byose uzirinde kongera gukomoza kuri genocide genocide yakorewe abatutsi genda yemera kandi ntihemera ko ndi victime wayo bene wacu hafi ya bose bayishiriyemo ariko icyo bambuzaga cyane ni ukugerekaho yuko hari n'ibyaha ndenga kamere byibasiye inyoko muntu byaba byarakozwe n'urundi ruhande icyo kintu nahise nemera yuko ari ruhande ubwo naruvuga uruhenda rwa FPL nahise nemera ko ariyo verisiyo mu Rwanda tugomba gukoresha guhera ubwo rero kuva nahabwa warning na Ribu nahise ntacyo nishisha ariko kuvuga yuko hari uruhande rundi nkuko byanditswe na basharireonana Pierre Peya, Philippe Ligens, Judy River, Jean-Marie Vianney Ndagijimana wabaye ministre w'ubanye n'amahanga uvuga ngo kuko abatutsi batanzwe ibyo ni bitabo byinshi nagiye nsoma byo bigaragaza ibyo ngibyo nanagira n'inama n'abandi bantu babizi kubigumisha mu mutima aho kugira ngo bisakaze kuko icyaha no kuba wabisakaza ukavuga uti genocide uko yarabaye ariko hari n'abandi bantu nabo bapfuye mu buryo butiswe genocide mbega nko kubona neza neza indirimbo ya Kizito Mihigo abiririmba mu gisobanuro cy'urupfu avuga ati hari abayishwe na genocide n'abandi bagiye mu rugo mu rutiswe genocide aho rero niho numva yuko ku mutima wa nama wanje navuga nti si cyaha ariko ngomba gukurikira version iractuelle version ya leta version ya FPL ivuga ko FPL ariyo yacijije yabikije nk'abatagatifu nk'abamarayika iyo nta cyaha yigeze ikora na gito bakimara kuvuga ko ukuri mbona narwo muri mu murongo guhakana no gupfobya genocide nta mpungenge cyangwa ubwoba byaguteye oya urumva icyo abantu bagutera ubwoba CNLG yagutera ubwoba uko ari ishyirahamwe riharanira kurwanya ingengabitekerezo ya genocide ibuka yagutera ubwoba ari uko wenda ibuka uko ivugira abacika cumu ariko iyo tureba bataravugiye nk'umucika cumu nka Kizito Mihigo ngo bagire icyo bamwibazaho ntibavugire umucika cumu nka Rwigara Sinapol mu rupfu rwe rw'amazaganya tugira tukabona yuko ahubwo ari abantu bakoreshwa n'inzego z'ubutegetsi bwa FPL ubwo rero kuko kenshi twe tuvuga ibitagenda FPL kandi akaba ari iri kwisunga abagize agatsiko bahita bakurisha mbega turu y'ibyo ngibyo kugira ngo wadusenye gye rero nahise mvuga yuko n'ukuzira ukuri uzira kuvugisha ukuri kw'ibiriho mu Rwanda uza uvuga ikitagenda wese kumwigizayo no gukoresha ngo ari gupfubya genocide gye rero ku giti cyanjye nkunze no gukurikira amakuru uretse n'umurongo wanjye n'indi mirongo bavuze nagerageje gukurikira ibintu bavuze byose nsanga nta numwe wigeze apfobya muri bice nagiye ndeba cyangwa ibyo bagiye bavuga nasanze nta muntu upfobya genocide ahubwo icyo bakora ni ukuvuga inenge z'ubutegetsi buriho kenshi kugira ngo bikosore ndetse izo nenge ubutegetsi butazifite nta n'uwagira icyo avuga kuko abanyamakuru cyangwa n'abandi batahara amakuru sibo biha amakuru amakuru arizana hari abayakora abandi bakayatara bwana Aimable Karasira tugana ku musozo mu kiganiro dusangira ijambo kuri iyi ngingo yo guhakana no gupfobya genocide nk'uko urwego CNLG rubibashinja twavuga ko nyuma yo kumva rutangaje biriya mu rwego rwo gutanga ibitekerezo mugiye gukora mute ingingo ya 38 itwemerera kwisanzura mu gutanga ibitekerezo iyo ngiya bivuga ko ahubwo hari abantu muyitwaza niba ariko nabivuga ntabwo ari ukuyitwaza ahubwo rero bamwe barashaka kuyituziza badupfukirana batubuza uruvugiro kuvuga gutangaza ibitekerezo byacu ariko koko haba nemeranwa na CNLG yuko umuntu wakoresha itangazamakuru wese mu gupfobya genocide yakorewe abatutsi cyangwa mu gushishikariza abantu kuba bakongera gukora indi genocide yuko umuntu yashyikirizwa ubutabera aho turi kumwe cyane ariko bigatandukana no kunenga FPL cyangwa agatsiko kayo noneho ukitirirwa yuko wazanye ingengabitekerezo ya genocide cyangwa ushaka kugarura genocide ni ibintu bibi tugomba gutandukanya kuvuga ibitagenda bitandukanye no kuvuga no kwigisha genocide ingengabitekerezo ya genocide kuhakana genocide ibyo ngibyo ni ibintu bibiri bitandukanye bagerageze babitandukanye natwe tuzagerageza kubitandukanya nibiba ngombwa ko tuvuga kuri genocide tuzongera tuyivugeho ngiye rete ko bambujije yego ariko nimbe navuga ngombwa ko nyivugaho nzayivuga mvuga ibibi bya genocide ko nta kiza cyayo igeza ku bantu kwisenya kwirimbura inyoko muntu shishikariza n'abantu kuba batayitabira yongeye no kuba nta kindi numva narenzaho ariko ugutangaza ibitekerezo ko tuzabikomeza cyane cyane ko tureba yuko CNLG kenshi ikunda gukoreshwa mu buryo
bwo gukingira ikibaba FPL. Inshuti bakunzi badusangira ijambo aho niho dusoreje ikiganiro cyanone. Nshimira cyane bwana Etienne Gatanazi umuyobozi wa Rio Talk Channel, bwana Theoneste Nsengimana umuyobozi w'umubavu.com, icyarimwe no mubavu TV online, bwana Aimable Karasira umuyobozi wa Ukuri Mbona, ndetse na bwana Jean Damascene Bizimana utegeka komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG. Bose ni ku musanzu wabo mu kiganiro dusangira ijambo. Nshimiye cyane namwe mwadukurikiye, mbifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda z'ijwi rya Amerika. Mwari na akabagira ubusa na utaha nishimiye mugenzi wacu Eric Bagirubusa utugejejeho iki kiganiro dusangira ijambo.